Francis ni umuyuda ijana ku ijana. Papa Francis ubundi ni umunyamerika ariko hariya muri Argentine. Ni nayo mpamvu iyi waruzi ko iyi episode ya mbere ngira ngo nkwereke Papa Francis ni muntu ki. Yego, mu ntambara y'isi abayuda ubwo bagendaga bahunga bagana mu bagenda bambuka inyanja baje kubona akarwa kadatuweho abantu. Abayuda rero kubera mu ntambara y'isi bahigwaga cyane baza kubona akarwa baragenda bagaturaho. Urumva, abayuda rero cyangwa se abakristo bo mu Burayi nibo bavumbuye Amerika. Wari uzi ko Amerika ari wo mugabane wavumbuwe nyuma? Amerika yavumbuwe n'abayuda cyangwa se n'abakristo bahigwaga mu ntambara y'isi. Ni nayo mpamvu iyi episode ya mbere, iyi wari uzi ko episode ya mbere ngira ngo nkwereke ko Papa Francis ari umuyuda ijana ku ijana. Ni nayo mpamvu ngira ngo nkwereke ko Papa Francis ari we uzakira Yesu cyangwa se niwe uzarwanya Yesu nk'uko tubibona mu byishuro igice cya 17. Papa Francis azategekana n'abami 10 kumara isaha imwe, ariko ubuhanuzi ugomba kubusobanukirwa ijana ku ijana. Papa Francis ubundi iyo batubwira ngo nuko mbona inyamaswa izamuka iva mu gitaka, nuko mbona inyamaswa izamuka iva mu nyanja, biba bivuze iki mu buhanuzi? Ubundi bavuga inyamaswa izamuka iva mu gitaka na Amerika, iyo bavuga inyamaswa izamuka iva mu nyanja ni Roma, kuko niyo yicaye ubundi amazi ubwoko bwinshi iteraniro ry'abantu indimi nyinshi zitandukanye. Roma rero cyangwa se Vatikani buriya niyo iri hagati y'amoko menshi. Ubundi rero Kiliziya Gatolika niyo nyamaswa yazamutse iva hehe? Iva mu nyanja. Ariko ndashaka kukwereka ikintu kimwe mu buhanuzi. Papa Francis ntabwo azapfa. Uzi impamvu Papa Francis atazapfa? Nubwo Papa Francis arwaye amavi, murabizi ko afite ikibazo cy'uburwayi mu mubiri. Ni nayo mpamvu uzajya umubona rimwe na rimwe agendera mu kagare, rimwe na rimwe ataka amavi kubera ko aba aribwa cyane. Buriya Papa Francis ntabwo azapfa, azagumaho kugeza Yesu agarutse. Kandi ubu ni ubuhanuzi butavangiye, ubu ni ubuhanuzi ijana ku ijana. Wari uzi ko iyo batubwira ngo mu byahishuwe igice cya 17, uzi ko bavugamo Papa? Wari wasoma ibyahishuwe igice cya 17 ukagisomamo? Iyo bakubwira ngo nuko ya nyamaswa izategekana na ba bami 10 kumara isaha imwe, baba bavuga iriya nyamaswa yazamutse iva mu nyanja. Iyo bavuga inyamaswa mu buhanuzi baba bavuga ubutegetsi. Kandi Papa Francis ni umutegetsi wa Vatikani, kuko Vatikani ni igihugu nubwo umuryango w'abibumbye utaremeza neza ko Vatikani ari igihugu kigenga, ariko Papa Francis niwe muyobozi, niwe mwami, kuko iyo bavuga inyamaswa baba bavuga ubutegetsi. Reka dukomeze. Kandi ikindi, Papa Francis ni umuyuda nyakuri, ni umwisiraheli ijana ku ijana. Papa Francis si muri Amerika se? Nawe Papa Francis ukurikije gakondo ye n'umuryango we n'aho akomoka, usanga ari muri ba bantu bavumbuye uriya mugabane wa Amerika, kuko uriya mugabane wa Amerika uburyo wavumbuwemo ni mu ntambara y'isi. Abayuda baratotezwaga, abayuda bararenganywaga, abayuda barahigwaga. Ubwo bahungaga rero bagenda mu bwato niho baje kubona ahantu hadatuwe. Abisere baravuga ati ko turimo gutoterezwa mu Burayi, ko turimo gutoterezwa muri Aziya, ko turimo gutoterezwa muri Isiraheli, kuko abayuda benshi barahigwaga. Kandi ntabwo bahigwaga muri Isiraheli gusa, bahigwaga ku isi hose. Nibwo rero baje kuvumbura umugabane wa Amerika mu ntambara y'isi. Ariko ni nayo mpamvu Amerika igizwe n'abakirisitu. Ariko nagira ngo mbanze nkwereke ijana ku ijana ko Papa Francis ari buzakira Yesu Kirisitu. Kandi noneho mu kiganiro kigiye gukurikiraho, Papa Francis agiye kubibwirira. Agiye kubibwirira yuko ari we
uzagumaho kugeza Yesu agarutse, kuko nawe ubwo buhanuzi arabuzi, agiye kubivuga. Ubwo rero nyuma y'ikiganiro cyanjye ngiye guhita nerekaho icya Papa Francis, abibwirira uburyo azagira gute, uburyo azagumaho kugeza Yesu agarutse. Kandi na Papa Francis nawe arabizi ko atazapfa. Erega Papa Francis ntago ari mugenzi wawe. Ubundi Papa Francis niwe Antikristo wa hano, niwe mutambyi wa Satani. Ubundi Papa Francis nawe arabyivugira muri iyi video, avuga yuko ari we Sata, ari we mutambyi wa Satani. Kandi Papa Francis abizi yuko hariya mu byishuro igice cya 17 havuga ko babami bazahindukirana ya nyamaswa nibasanga ibyanditswe mu gitabo cya Raidatus ya mbere n'iya kabiri bidasohoye. Ubwo ni bimwe Papa yanditse nyine muri Raidatus ya mbere n'iya kabiri, abizeza ijuru rishya, abizeza isi nshya, nako nari nibeshye. Muri kiriya gitabo cya Raidatus abavuga ukuntu tubungabunga ibidukikije, ukuntu tugomba kugira isi enzi isi nziza, ukuntu tugomba kuramya icyumweru kandi ari itegeko ry'icyumweru rya Satani, ukuntu tugomba kuba mu isi nziza ifite uburinganire, isi ifite balance. Cyane cyane n'icyo agarukaho cyane, avuga ukuntu tugomba kurinda ibidukikije, ukuntu tugomba kugabanya ibyotsi byangiza ikirere, ukuntu tugomba gutera amashyamba, ukuntu tugomba kubungabunga isi yacu. Atwigisha uburyo tugomba guhagarika ibyuka byangiza ikirere, uburyo tugomba kugira amashyamba menshi, isi ikaba ifite umwuka wa ogushijeni, dufite uburinganire. Yego, nibyo agarukaho muri Raidatus nyine. Ariko iyo si nziza, babami icumi bazabireba babibure, babone koko bya bindi biri muri Raidatus, abone bitagezweho nk'uko byari byanditswe mu gitabo cya Raidatus cyanditswe na Papa Francis. Ngo nuko babami icumi, turi mu byishuro igice cya 17, ngo nuko babami icumi bazagenzura barebe ibyandi, barebe koko ya nyamaswa ibyo bababwiye, nibabona bitagezweho bazayihindukira bayitwike. Ubwo kuzaba ari ukuragira kwifatikani, kuzaba ari no kurimbuka kwifatikani. Ariko ba bami bazaba baribeshye. Ariko iyo tuvuga abo bami bazategekana na ya nyamaswa ku barisaha imwe, tuba tuvuga OTAN. Haba harimo Amerika, haba harimo Ubwongereza, haba harimo Budage, haba harimo Portugali, haba harimo Buholandi, haba harimo Espanye, haba harimo Ububiligi, haba harimo n'ibindi bihugu nyine bigize OTAN. Reka twivugire G7 cyangwa OTAN. Yego, ngiye gusoza ariko ndaterekaho ikiganiro cya Papa Francis, ababwira ko ari we Antikristo, ababwira ko ari we Yesu ubwo azaba agarutse, ko ari we azahangana na Yesu igihe azaba ageze ku bicu. Kandi Papa Francis warabizi ko atazapfa, azagumaho kugeza iteka ryose. Papa Francis rero niwe muntu Bibiliya yahanuye mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 17. Reka twiyumvire ko Papa Francis abitubwira mu ijwi rye, atubwira ko ari we mukozi wa Satani, atubwira ko ari we uzakira Yesu Kristo igihe azaba agarutse mu mwaka w'2031. Mu mwaka w'2031 nibwo Yesu azaba agarutse. Rero mwebwe muri mukunyumva murasaba iki? Mujye gutura mu byaro, mujye guhinga mworore, mujye mworore, mumenye gukoresha amazi y'isoko, mwige guhinga no kurya ibyimejeje, kubera ko isi yacu igiye kuba ubutayu, igiye kuba amatongo. Iyi si yacu igiye kurimbuka, abayituye bagiye gupfa nk'isazi. Iyi si yacu igiye gukunjwa nk'uko bakunja umwambaro. Iyi si yacu igiye kurimbuka uhereye muri uyu mwaka w'2025. Iyi si yacu igiye gutangira igwirwe n'ibisasu bya kirimbuzi. Hari igisasu cyitwa Satani kabiri kigiye gutangira kurimbura isi, hari n'ikindi gisasu cyitwa umwami w'inyanja. Icyo gisasu cyitwa umwami w'inyanja ni igisasu barasa mu mazi, isi igahura n'umwuzure. Icyo gisasu bakirashe nko mu nyanja, Ubwongereza busobora guhita busibangana ku ikarita y'isi.
icyo gisasu bakirashe mu nyanja ubufaransa bushobora guhita busibangana ku ikarita y'isi ni ikindi gisasu gishyashya bita umwami w'isi rero ibyo bisasu byose bagiye kubirasa mu isi barase mu isanzure ni barasa mu isanzure bakarasa ibiriya byogajuru na biriya bizamuka bikajya mu kirere biriya byogajuru byose cyangwa se na biriya bikoresho by'abanyamerika biba mu isanzure ni babirasaho abantu benshi ku isi bazapfa kuko Amerika ifite ikoranabuhanga mu isanzure ariko Burusiya n'Ubushinwa na Irani bufite misiyo yo kurasa biriya bintu byose biri mu isanzure Amerika ikaburumurira abatuye isi yose bagapfa abari mu migi bakicwa n'ibisasu bya kirimbuzi rero abazagira amahirwe ni abantu bagiye gutura mu byaro bakagira ibyimejeje bagahinga bakorora nibo bazagira amahirwe kuko bazabamenyereye kuba ahantu hataba umuriro bamenyereye no kurya ibyimejeje no kunywa amazi y'isoko abantu rero bazaba bari mu byaro nibo bazaba bafite amahirwe ndi umuhanuzi kandi ibyo mvuze niko bigomba kugenda mu izina rya Yesu kandi mbihanuye mu izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo niko bigomba kuba amina nimujye guhinga mworore kugira ngo mutarimbuka ariko mukurikirane papa agiye kubabwira yuko ari we watoranyijwe kandi ari we uzakira Yesu Kristo igihe azaba agarutse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe nibwo Yesu azagaruka reka nze mbabwire indi waruziko episode ya kabiri ntucikwe waruziko episode ya kabiri kuko turakubwira turakubwira Donald Trump kari ugiye gutorerwa kuba umuyobozi wa Amerika Donald Trump rero nawe ni umuyuda umwise uriya perezida wa Ukraine Zelensky nawe ni umuyuda ambo muri episode ya gatatu turababwira ko urumva yuko uyu muyobozi wa Isiraheli uriya bita Benjamin na Netanyahu nawe ari aturuka mu muryango wo kwa Benjamin kandi turababwira yuko Donald Trump wemeje yuko Israheli yuko ari umurwa mukuru wa Israheli Donald Trump ni wemeje yuko Yerusalemu ari umurwa mukuru wa Israheli nabyo turabibabwira mu kanya rero ntucikwe episode ziri bukurikireho turakubwira ibya Zelensky ni umuyuda nyakuri nawe aturuka mu bwoko bwa Yuda kuko mu bwoko bwa Yuda niho hakomoka abami bategeka isi Zelensky akomoka mu bana ba Yakobo turakubwira ukuntu Donald Trump nawe akomoka mu bwoko bwa Yuda nawe ari umwisiraheli nyakuri kandi ari ugiye gutegeka Amerika muri episode iri bukurikireho turakubwira ukuntu ukuntu uyu muyobozi wa Isiraheli uriya nuza uyu nguyu Benjamin Netanyahu nawe atazapfa kandi azagumaho kugeza Yesu agarutse ntucike rero ufite amakuru ijana ku ijana ntucikwe nawe aruzi ko episode ya kabiri ni ya gatatu ni ya kane.